nibiba ku ijana ndagenda yego nibigwa ku kirangantego uraguma turaguma yes we Ngiye kubaye kaze kuganira byacu ku ijuru rito urubuga rwacu namwe aho twemeje ko tuzatuganira ibintu bitandukanye ari bidufasha kurambagiza kuba kiri celibatera kiri singo akiri ngaragu ari bidufasha kubana neza kubamaze kurushinga ndetse abimana imaze guhumugisha afite n'abana tukaganira ku ngingo zitandukanye zijyanye n'uburere bw'abana uyu munsi rero yango maze kubamenya nubwo bataza kenshi turi kumwe na Benita na Bobo na Dudu nanjye ni kamarade mu minsi muri iyi minsi rero hano hanze hasigaye hari ikintu abantu bakunda kuganiraho guhitamo hagati yo gukora cyane umuntu akabona ubushobozi akabona ibifaranga cyangwa se ku rundi ruhande kubora kubona umwanya wo kuba umuntu ari kumwe n'abana sinzi niba muri iyi minsi icyo kibazo cyari kigeze kumvikana hano mu rugo habaye hari uwacyumvise yabivuga cyangwa abyumvise mbere akabivuga Princesse Mbonyazunguje umutwe ngo byari bimeze bite kagira inkuru kagira inkuru ukunda kujya hanze ukadusiga kandi ukajyayo ukamarayo ugambere ukagenda ukagaruka ukamara nk'iminsi ukongera ugasubirayo kandi uregeye ukagenda ukagusiga ukaratujyana ariko niyo watujyana ariko ukagenda ugahita umarayo umwanya munini wagaruka ukamara nk'iminsi ugahita usubirayo niyo nabajyana gutya mushaka ko mbajyana mu kazi oya nyine iyo ugiye uragenda ukamara iminsi myinshi iyo garutse nabwo ukamara n'iminsi ugahita usubirayo ese ni ibintu biba buri gihe Bobo uratanga reka tubanze twumve Bobo wowe wabyumve hari ibyo uheruka kumva wowe kagira inkuru ngo byagenze gute waragiye bambwiye muri Senegal ukigaruka hashize nk'icyumweru wongeye usubira Nairobi none uvuyeyo umara ibyumweru bike hano usubira igisenyi buragiye igisenyi nagiye Bugesera mu Uganda y'abasukuru ugarutse wongeye hama ibyumweru nka bibiri utujye igisenyi cyumweru cyane nk'iminsi nk'ita utujye igisenyi ariko igisenyi namaze umunsi umwe ako yarapfa kuba warajwe amara iminsi itatu gusa tugenda none rero nicyo ngira ngo reka ndambaze na mama mwebwe mwaragize ku mukaye ndaza kubabaza ni iki kibazo cyari kirimo reka tubanze tubaze mama we niba hari uburyo nawe yabyiyumvise sanse uko udahari yinumva wowe ari kureka rama ngo ndo Princesse we yanavuze ngo uhora ugenda ngo uhora udusuka bararekramye nibaza kare ne mpamvu bategereje gukora ikiganiro nyine bararekramye kano no buri gihe nubwo twari tubizi kuri mu kazi nubwo twari tubizi ko hari ibindi waragiyemo ukunda ako twararekamye kuko twarakumisinze noneho agakubitaho nuko tutari tunabimenyereye ako twarakumisinze noneho twumva agaciro twumva ukuntu biremereye kuba umuntu ashobora kugenda hanze akamara nk'igihe bavuga se ko bibaye gutya hashize ibyumweru bibiri ari nk'umwaka byameze gute ari nk'umwaka Princesse we kwa gatanu ngiye kugenda bwa kabiri ngiye kujya na yo mu gitondo nkusezera rya bambwiye ngo iki barambwiye ngo encore Yesu uhitugenda so nashaka rero ngo twibaze noneho n'indi mugora barambaza ngo papa ari hehe mama bavuga ko pasigaye atahatinze avuga ko uyu musore nubwo ari butahe yagiye mu ngando zose
Ngiye nanagiye mu ngano. Ah, ya yavuze ngo. Adacheke. Turwa ngo mwumvise biremereye. Gute nyine biremera kwa twavuganaga se kuri telefone. Nkabasuhuza, nkabaza makuru. Saravuze ngo ibyo birahagije ko nakure. None se ngira wowe. Twavuganaga kuri telefone. Akaba n'igihe nshyiraho no kuri Zoom no kuri WhatsApp video tukaganira. Na Bobo se yakomeje, na Bobo se nti cyangwa bagabo ntago jya misiga. Ah? Bice. Nabamo misinde. Nyine mutabare muvuge. Ogache. Ogache. Nese muzima mvu nari ndiyo. Ni iyi. Gukora akazi. Kubera iki nkora akazi? Kamutana amafaranga kwishyurira n'ibintu kene. Nk'ibihe? Minerva. Ibiryo. Ibiryo. Imyenda. Imyenda. Amazi. Amazi. Ibikinisho. Aha, aho hantu haciye akarongo. Ibikinisho. Umuriro. Imyenda ya superhero. Aha, imyenda ya superhero. Wantumye Spiderman. Coming from home. Ma resource ikeneye. Amazi nyine. Amazi, umuriro, telefone, Canal Plus n'ibindi. Inzu. N'inzu. None hari ibindi rero. Mumaze iminsi mumbwira. Ngo mukeneye. Ngo mushaka. Ni nk'ibi. Tukiri gushakira amafaranga. Inzu. Ehe, inzu. Inzu nshyashya. Telefone. iPad. iPad. Amagare. Imyenda ya superhero. Inyi? Slaybag. Ni bije. Ni bag ya Slay Queen. Ushaka kuba Slay Queen? Nawe none ni mumbwire rero. Nase ibyo bintu byose ndamutse mbonye nk'akazi uyu munsi, sibyo? Gahita gatuma ngenda nkajya nko muri Sudan. Okay. Wa konfite uyu munsi gatuma mubona ibiryo mukabona n'imyenda. Mugiye muri Sudan ugatuma gatuma njye muri Sudan ngewe. Kugira ngo mpite mbona menshi yo kugira ibyo bikinisho nayo magare n'izo iPad n'izo iPhone n'izo Slay bag icyarimwe. Mwareka nkajyayo cyangwa mwashyiramo imiyaga. Byaterwa n'igihe wamarayo. Kandi hari abandi bapapa bagenda bakamara n'amezi atatu cyangwa atandatu. Niba ari bamaraye umwaka. Aba ugura amafaranga. Niba ari umwaka akagenda. Wowe niyo naza amara umwaka ariko nkaza abana mita amagare, iPad, telefone, bya bintu bindi n'ibi. Inzu nshyashya. Mbonye telefone. Niyo nagumayo nkaza amara y'imyaka icumi. Cumi? Urumva akunda amafaranga. Ezora nari umuntu tuse gatwanze kamatere. Nafite imyaka 20 na nawe n'abakuguri yanjye. Ubu ndabagiye busa. Yego. Engiye yo nkazahizana nyuma y'imyaka 10. Nafite imyaka 20. Na nari naguzi yanjye. So nta naba naragiriye y'ubusa rero. None uyu munsi rero. Umuntu ambwiye ati vije ugiye kubona ikiraka cy'amezi atandatu. Epfiyo ngiye muri Sudan ahantu cyangwa mu kindi gihugu hatari na telefone. Nuno nkajya ariko nkazana ibifaranga ibara bya bindi nushaka n'imodoka yawe nkayikugurira ushaka televiziyo yawe mukunda nkayimugurira ushaka iPad nkayimugurira amezi atandatu ni iminsi ubwo ngubwira 180 ngaho mbwira Slay bag iPad igare bya bindi bimeze n'ibiki Etaje tugata tuyiba kawe. Etaje papa. Wana tugata tuyiba gatugata tuyitaha. Eh wagenda. Prese warabyumva mu. Cyatwa no tugategereza. Ya kaka gategereza. Byaru twa nkaguma hano? Tugategereza. Tugategereza imyaka ingahe? Ugaze papa. Arabara inzo baba bagwa mu miliyoni kwezi. Im. Uzitanga. Wa ngiye nkaho ngo bagahita bavuga ati amafaranga ushaka. Sha. Wajayo. Yo nzatege undi wajya ibikarangira vuba. Eh wowe nkajyayo nkamara y'amezi atandatu cyangwa umwaka nkaza nyazanye. Miliyoni zingahe? 50. Cyangwa bamikira. Yagora hava mikira. Hava mi modoka, hava mu magare, hava mu iPad. Abaye miliyoni 100.
Zava minzu. Zama dorari. Zama nerguwa. Oya gos. Rum vana mamu yoku jai. Oya ni magana. Kuchukara gani? Miliari shop. Miliari shop. Miliari. Sano mangu Rwako bihenze nyine tu c'est vraiment ari kumva le ku byabitwaye ubwo se inzu ugayigura ngaya nako wabaye bakisha ngaya nka 60 cyangwa 70 yego ugarukanye 50 gusa ako nagarukora 50 ariko ari nibindi bintu wenda byinjiza ibiki cyo giye nabona ko mara kubona nka 20 tugakora nka boutique yes yes we sha Mireia, hagenda nkamara meza 6 ndimo nkora miliyari 500 yewe urabihinda wowe wabirangije wavuze 200 yarabihinda wowe na amafaranga ngaye wumva wandeka nkavaha nafata igikapu nkapakira imyenda yanjye nkagenda telefone ishwi nkamara meza 6 tutavugana kwanza ayo mafaranga baho iki yatuma undeka nkagenda Eh har mubare wumva washira ngahumbi ushaka umwe miliyari simba miliyari miliyari kizo naziba okay isomo ririmo ni rero nashanga turebe hari aba papa na mama hano hanze rana bino bintu byabaye mu minsi mu mukozi kumwe babahugura papa mama mu gitondo akabyuka abana batarabyuka akajya ku kazi akaza kugaruka baryamye kwa ko ari gukora cyane muri weekend akabagiye mu biraka bindi bitara ku kazi ugasanga amaze nk'amezi 6 we n'abana batabonana nuko navugaga nyine nagenda nkibera iyo ngiye nkababwira ni umva ari ikintu bahomba abana hari cyo bahomba ababyeyi hari cyo bahomba bose barahomba abana bahomba iki se urukundo rw'ababyeyi n'uruhese ubu bahomba bahomba pratique mani n'iki am pratique n'iki kigaragaza urukundo rwose meze iyo byeyi agenza atoye n'umwana n'umwana w'umwana ntago yamuseze n'icyo akazanuza akaze n'ijyo umwana yasinaga yaga yose no kumusura ntago ntago apfa kumenya kumenyana cyane n'ubwo babamenyana cyane kumenyana se hari cyo bimaze ehehe Tabana n'ubyeyi utamuzi utazi nari n'umubyeyi wawe kandi umuzi utazi ngakunda ikingo yanga ikese ubwo twebwe ibintu ubone nkunda murabizi ubamara iki se kubimenya nise nkiyo nkiyari kuri anniversaire tuhamakaje tugendeje kubyo mukunda nje mudakunda niyo ababyeyi bari kubakora kuko ni gukorera umwana anniversaire bakubakora anniversaire ugendeye kujya kunda nje adakunda Ariko kwensera none aba babyeyi babafite amafaranga haji menshi kuburyo niyo umwana akoze anniversaire mukura anniversaire nko muri Serena akamuha nk'ikimodoka niyo wayimukwera mu ndege babimaze iki sitazi cyakunda ubwo se papa n'abantu bese iyo mugiye nk'ahantu heza cyane ngo ukamukora ari mu muhungu umuguriye imodoka sibyo umuguriye imodoka ashaka nk'ikira Shakirindazi. Yes, umugire imbunda ashaka nk'imodoka. Atayikunda. Cyo kumugurira imodoka ashaka imbunda. Ashaka batabona ariko nk'igihe cya anniversaire akamubaza. Hari ikintu kinini bahomba. No, ababyeyi babahomba iki rero. Umwanya wo kukorana n'abana. Babaye se nta kundi kuntu babigenza. Hayandi mahitamo si ya pa d'autre choix gukora nyine ibyo bifaranga nyine bakabiza washaka kandi kazi washaka ibyo bifaranga washaka ukabyihorera usera giye tumaze dutegereje kubaka etage
umwaka urashize harya imyaka ubu ngubu uyo twakorakoreye bifaranga ubu ngubu tuba tumaze kwigeraho papa nagende yes mwa arandekuye ngende yego ngende vuga yego tugoreje igiceri yego kugirango kurangize cyangwa mama nawe reka mama nawe atore ngende cyangwa ngume hano uhagumye imana izabido Aha. Aha. Imana itanga urange ko nange se numva nagenda. Yego. Nari numva shaka ibifaranga. Egalite. Shiri amafaranga ndayashaka ndanayakunda kandi Imana izana yama kuko irayafite. Kandi uzayama ndi hano. Yego. Akwa mugani wa. Papa. Kucumata ndura kazi. Hano. Cyangwa etaje tuyubake tuyizengurutse abakunzi bacu turehe ku etaje twayubatse kandi yabiduhaye nubundi uhari duhari tukiri ko hano hari igiceri akora kadubaze n'iki giceri so kwijana je na papa eh nibiba kwijana ndagenda yego nibirwa kukiranga ntego turaguma yes we Mufranga aratsinze. Murakomeza muramfurusa. Yes. So dufatuye mwanzuro, prese tanga mwanzuro. Tanga mwanzuro rero. Tugira inama iki abandi bantu b'inshuti zacu. Ubonewe je mu ditwaza gatatu muri saro ageze ndakadukwavuze eh nana babajije n'umusubira papa n'umusubira papa ngo kuki yagiye ngo bijye mwagenda gakombeza se modoka mujya ku ishuri ngo baravuga ngo oya ngo mu byuguma ngaho mu byibure ngo tubone ngo amafaranga azaza gahora noneho bo barata bako shanga ngene cyo amafaranga ngamafaranga se ngo ba imenye bigusa amafaranga akajya akora kumwe n'amabaye ngo yira amafaranga akira amafaranga intebe amafaranga akora ku bintu byose muri saro televiziyo amafaranga amafaranga turayakeneye amafaranga turayakeneye ikintu wenda twavuga ababyeyi barahari muri kintu giye banakora cyane batabona n'uwo mwanya wa bana ari ibyo burabamenye ngo yawe sheri bamenye giye muri afaranga bamenye ko eh cyose n'amafaranga nibisa amafaranga naya n'amafaranga naya n'amafaranga naya n'amafaranga naya n'amafaranga naya n'amafaranga ikibazo sheri z'igihe nuko nawe yakureba kana yabona batajye bavuga ko bahagijwe ngo bafata umwanya nyine binjoying wasa nk'umuntu afite nka miliyari ariko ntashobora gufata umwanya n'abana ngo bajye muri vacances bamareyo n'ibyumweru biri bari kumwe bari free from ma telefone n'ibindi bintu byose so rero amafaranga tuyashaka ko n'ababyeyi batabasha kuba badafite indi shwa badafite ukundi kuntu babigenza bagerageze bakiriyetinge ibihe byiza n'abana bamenye ko abana bakeneye igihe babonye akanya gateya gatoya nibakamari mu bindi bintu byo socializing nkanjye mwinshi yashize nigaga sibyo ariko ntabwo umwanya wanjye wose na igihe nabonaga umwanya muke yanawuhariraga famiye kuko ariyo priority bamenye priority ntuvuga ngo ni gihe wabonye umwanya ugiye mu bukwe ugiye ku matelefone nubwo nabwo babukeneye ariko muri icyo gihe nyine udafite uwo mwanya ariko byibuze ako kanya gake kabonetse byibuze ugaharira abana kugira ngo umugore umugabo umugore n'abana se kuki umugore n'abana n'umugabo tutabavuga eh nyine n'umugabo tuhagarira hari umuryango abana byibura umenye ngo baragukeneye umenye ngo iyo vide barimo kubura mu kwerimo gushaka amafaranga ntaga ayo amafaranga azayirekitera mu myaka iri imbere icyo kintu kiri kuba creye icyo cyobo kiri gukuba creye muri bo icyo kivide kiri mu ntabwo uzizagira ukirekipera niyo wabona ama miliyari
urumva ushobora kubona ama miliyari abana bawe ejo bundi bagashiduka abana bankurumoje bose kwenda bijya ashaka kunywa abana babaye hafi ntago nago bihamye usanga urana ugasanga barakuze ufata ari giye umara imyaka 5 uvuga ngo reka manje chaka amafaranga none ngo nimara kuyabona ngo nzabona umwanya wo kwita kuba wagaruka byo bobo yavugaga ugasanga abana n'umwe twavuga mu kiganiro cy'aba superero gusanga nyine umwana yamaze kwimudejo yafite mu superero yihimbiye mu mutwe abana bakihimbira ababyeyi mu mutwe agahimba papa nyine utabaho kuko wowe nta mwanya ufite nta mwanya sobo nawe ndaturi kujya kuri extreme ariko biranahari ko ari abantu ufite ntabwo umuntu ajya kuri extreme ngo abuze ababyeyi gukora bashaka gukora twese tugomba gukora sibyo ariko tuzirikane ko aho uri ujye ubizirikana ko umwanya abana bawukeneye umugore wawukeneye umugabo wawukeneye hariho abagabo sheri tujya tunabivuga mu biganiro ngo bakumva ko niba akorera muri miliyoni angahe ku kwezi umugore afite imodoka umugore afite ibintu materiyeri ibi byose akumva ko bimuhagije kugira ngo abe nyine agomba kwitwa umugore menya ko uwo mudamu marigre ibyo biyo mitungo yose yose afite aragukeneye ngo nuza muri kenzi ubwo bushuhe bw'umuntu abo bana bakeneye ubwo gishyirane cy'ubu cya papa bakeneye gishyirane cya mama So nyango no mwanzuro bobo du mwanzuro mama yawe yanjye wowe so ababyeyi mumenye kugira balance mushyiremo equilibre hagati yo gushaka ubushobozi bw'amafaranga gukora akazi kenshi no kugira gute no gushaka umwanya w'abana abagabo mwumvise ko bobo araduhagarariye ahabwe ati iyo umuntu akeneye ibintu ashaka amafaranga ariko princess ahagarariye abana b'abakobwa n'abamama n'abana muri rusange arati mwebwe ibyo bifaranga byihorere turagukeneye hano mu rugo barabakeneye ukomeze mugira ibihe byiza mushyiremo equilibre ntimureke gushaka amafaranga araryoha abavande ariko n'urukundo no kubana n'umuryango biraryoha turakanda subscribe ntusiga utayikanze abandi baratubuze turongeye tuze mutube hafi musharinge mushyiremo comment mutubwire namwe uko mubibona turabakunda cyane ciao bye love you so much god bless you